Inginga Imana ijyane nawe, ikorane nawe, igumane nawe. Hareruya. Kandi nagira ngo nkubwire ngo niba, hareruya, uri kumwe n'Imana, hareruya, inginga Imana izi kugirire neza. Hareruya. Turabashuhuje abadukurikiye, abakurikiye Mukakarangwa TV, amahoro y'Imana nabane namwe. Tugarutse kuganira ijambo ry'Imana. Ndagira ngo umuntu wese aho aherereye aze tubane muri uyu mwanya. Hanyuma tugiye gutangira dusenga Imana. Hari byinshi yagukoreye, nanjye hari ibyo yankoreye. Uyu mwanya rero twongeye kwinezerererwa. Ndagira ngo wongere ugire ibyiringiro, wumve ko Imana yongeye kubana nawe, yongeye kugendana nawe. Reka dusenge Imana, dutangire mu izina rya Yesu Kirisito, amina. Turagushimiye Uwiteka, nta Mana ihwanye nawe, uriho uzahoraho, icyubahiro kizaba icyawe. Turakunezererewe, duciye bugufi imbere y'amaso yawe, cyadutandukanije nawe kitubabarire, kimara kutubabarira utubere Imana. Turagushimiye kuko utajya utureka. Hari igihe kimwe amaboko y'abantu yaturekuye, ariko amaboko yawe ntabwo ajya aturekura. Nyemera rero ijambo tugiye kwiga rifashe umuntu wese udukurikiye aho aherereye, rimufashe, utubere Imana, utubere ibyiringiro, utugenderere, utubere Imana kandi udufashe mu izina rya Yesu Kirisito wabambwe rimwe gusa, amen. Turi bene umugisha twarawuhawe, turi bene umugisha twarawugabiwe, turi bene umugisha twarawuhawe, turi bene umugisha twarawugabiwe. Baramagiye kubavuma, harabitegera cyane, ati navuma nde uw'Imana itavumye, narakarira nde uwitarakariye, icyama nkaba nkabo kuko ari abanyamugisha. Turi bene umugisha twarawuhawe, turi bene umugisha twarawugabiwe, turi bene umugisha aho dutuye, turi bene umugisha aho tugenda, turi bene umugisha twarawugabiwe, turi bene umugisha twarawuhawe, turi bene umugisha twarawugabiwe, turi bene umugisha twarawugabiwe. Amina. Turi bene umugisha twarawugabiwe. Imana ishimwe. Umuntu yakivuka afite umugisha we avukana, nta muntu wawumubuza, nta n'umuntu wawumugendaho, nta muntu wamubuza, kuko turi bene umugisha. Imana ishimwe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana ritwereka uburyo Imana ijya imenya umuntu izina, yamara kumumenya izina igahita imuha n'umugisha, yamara kumuha umugisha akabera n'abandi umugisha, Imana ikamukoresha gusoza umugisha wabo. Imana ntihabwe icyubahiro. Tugiye gutangira dusoma ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu Kuva, turasoma ibice 33, turasoma kuva ku murongo wa 12, dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli yereka ubwiza bwe. Mose abwira Uwiteka ati dore ujya untegeka utijyana ubu bwoko, ntumenyeshe uwo udutumanye, ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye, mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Aramusubiza ati: "Ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure." Amina. Dusomye ijambo ry'Imana riri kutubwira uburyo Mose yabajije Imana. Haleluya. Uwiteka yitegereje Mose aramukunda, murabizi, amaze kumukunda aramutoranya. Ndagira ngo uyu mwanya ugire ishyaka ryo kugira ngo Imana igire ikigutoranyiriza, igire n'ikigushinga. Nuko irangije kumutoranya iramutuma, ariko Mose arangije aravuga ati: "Nubwo Uwiteka ntumye, nubwo Uwiteka nkunze, ariko reka mwinginge." Haleluya. Ijambo kwinginga, reka mwinginge yemere kujyana nanjye. Ntabwo Uwiteka akora kubera agahato, nta nubwo Uwiteka azaza kuko warize cyane, ntabwo Uwiteka azaza kuko ibigeragezo byabaye byinshi, ntabwo Uwiteka azagutabara kuko wasaraye, ntabwo Uwiteka azagutabara kuko waraye amajoro menshi. Uwiteka akunda umuntu uca bugufi akamwinginga. Nuko Mose yabonye yuko urwo rugendo ari rurerure, aravuga ati: "Reka ninginge Uwiteka ndebe ko azemera ko tujyana." Nari nkuzana ijambo rivuga ingingo Uwiteka, niyo gahunda. Nuko amaze ngo kwinginga Uwiteka, aramubwira ati: "Noneho rero Uwiteka, ubwo amaze kukwinginga, ndakwinginze kugira ngo ubashe kumva kwinginga kwanjye." Haleluya. Arangije aravuga ngo: "Uwiteka, haleluya, dore ujya untegeka uti: 'Jyana ubu bwoko,' ntumenyeshe uwo udutumanye, ariko waravuze uti: 'Nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha.'" Mose yaravuze ati: "Uwiteka, haleluya," ati: "waravuze ngo ninjyane ubu bwoko, cyakora icyo nzi ni uko wambwiye yuko ngomba kugira gute, ngomba kujyana, haleluya, nawe, ariko nubwo uzi izina ryanjye, ndakwinginze kugira ngo ubashe no kunyemerera ujyane nanjye." Haleluya. Uyu mwanya ndagira ngo ubwire Imana ijyana nawe muri runo rugendo. Umurimo uri gukora ubanemo n'Imana. Niba uri pasiteri, inginga Imana igufashe muri uru rugendo. Niba uri umushumba, inginga Imana igufashe muri iyi minsi, ibane nawe. Niba uri umuhanuzi, niba uri umuririmbyi, niba uri umuvugabutumwa, niba umurimo wose uri gukora, nari nkuzana ijambo rivuga ngo inginga Imana ijyane nawe, ikorane nawe, igumane nawe. Haleluya. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo niba, haleluya, uri kumwe n'Imana, haleluya, inginga Imana izi kugirire neza. Haleluya. Kandi nagira ngo nongere kukubwira ngo niba Imana igukunda, inginga ikubera ibyiringiro, nayo irakumvira, kumwe nawe. Nuko Mose ngo arayinginga, arayibwira ngo: "Kuko wamenye izina ukanantuma, nanjye ndemeye, ariko nubwo nemeye, ndagira ngo wemere kujyana nanjye." Emera kujyana n'Imana mu izina rya Yesu Kirisito. Hanyuma 13 haravuga ngo: "Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye, mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha." Mose yabwiye Imana ngo: "Niba nkugiriyeho umugisha koko, nkaba nkugiriyeho umugisha, ukaba unyemereye koko," aramubwira ngo: "mbabarira unyiyereke, ndusheho kukumenya, ndusheho kugukoraho umugisha." Nimureke twinginga Imana itwiyereke. Umugabo udukurikiye n'inginga Imana imwiyereke. Umumama udukurikiye n'inginga Imana imwiyereke. Umwana muto n'inginga Imana imwiyereke. Turushaho kumenya yuko Uwiteka tumukuyeho umugisha. Nimureke twinginga Imana, ni ukuri. Mose yinginze Imana arayibona, Daniel arayinginga iramutabara. Ni ukuri, Aburahamu yajyanye umwana we aramugarura, agiye kumutamba, ari kugaruka yikorera amaboko, ariko agaruka afite umwana kuko yakomeje kwinginga Imana. Ndakwinginze kugira ngo udukurikiye ufashe kwinginga Imana, umusore yinginga Imana, umumama udukurikiye n'inginga Imana, nimureke twinginga Imana. Nuko noneho Mose arangije haravuga ngo noneho Uwiteka, noneho njyewe sinzi n'umuntu tuzajyana uwo ari we, sinzi n'uwo ari we, ariko wowe Uwiteka uramuzi. Ku murongo wa 14 aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe muruhure. Amena. Hanyuma ngo Imana yumva kwinginga kwa Mose. Imaze kumva kwinginga kwa Mose iramubwira ngo humura nzajyana nawe nkuruhure. Hari ibintu bituruhije muri iyi minsi, hari ibintu bituremereye, hari ibintu tubuze icyo dukorera, hari ibintu tubuze uko twabigenza, ariko ndagira ngo nkuhamagare uyu mwanya, ndagira ngo nkubwire ngo inginga Imana uyibwirize kukuruhura. Umutwaro ufite wari ukuremereye, bwira Imana izi kuruhure. Imana yabonye Mose afite ikibazo kiremereye cy'uko atazi uwo bazajyana, cy'uko atazi uko azagenda wenyine, ariko ibona yuko yaciye bugufi arayinginga. Imana yemera kwinginga kwa Mose, irangije iramusubiza ngo humura Mose, nzajyana nawe kandi nzanakuruhura. Hari ibintu bikuremereye, uburwayi bwaba bukuremereye, madeni yaba akuremereye, ibibazo ufite byaba bikuremereye, mu nshuti yaba harimo ibikuremereye. Ndagira ngo uyu mwanya, haleluya, ubwire Imana yawe ikuruhure nk'uko yabwiye Mose ngo humura nzajyana nawe nongereho no kukuruhura. Imana ishimwe. Tugeze mu kanya keza ko gusenga Imana. Ufite umutwaro uremereye ngo tubwire Imana ikuruhure. Iyi Mana yaruhuye Mose ni nayo yiteguye kuza kukuruhura. Iyi Mana yaruhuye Mose niyo ije kuruhura uburwayi wari ufite. Iyi Mana yaruhuye Mose niyo nawe uje kukurengera. Icyo usabwa ni ukuyinginga ukayicira bugufi. Kwinginga Imana ugatindana nayo bikuvuremo igisubizo cy'uko uje kukuruhura. Ibyo waburiye igisubizo, ibyo waburiye inzira, ibyo wabuze uko ubigenza, Imana igiye kuza kukuruhura. Imana ntihabwe icyubahiro. Ndagira ngo umuntu wese udukurikiye afashwe n'iri jambo kandi agere aho rimuvana n'aho rimugeza, yumve yuko gahunda y'ibibazo, gahunda y'ibyo waburiye igisubizo, gahunda y'ibyo waburiye inzira, gahunda ni ukwinginga Imana nayo ikaza kukuruhura, ikakubwira ngo humura. Reka dusenge Imana. Mana mutware, turagushimiye, wabanye na Mose umugirira neza, arakwinginga, araguhendahenda, arakubwira ngo aho nzajya ntago mpazi kugenda ngenyine, arakubwira ngo kandi n'aho tuzagana ntago muzi, arakubwira ngo kandi nimba nkugiriyeho umugisha unyinyereke, urangije umugirira akugiriraho umugisha nawe uramwemerera. Haleluya. Maze kumwemerera uramubwira ngo nahumure kuko uzajyana nawe kandi ukanamuruhura. Dufite imitwaro ituremereye, turagira ngo uze uturuhure. Abadukurikiye niba bafite imitwaro iremereye, ngwino baruhure Uwiteka, natwe ngwino uturuhure. Hari ibintu bituremereye twabuze uko tubigenza, hari ibintu twaburiye igisubizo, ariko tuzi yuko wabwiye Mose kuzamuruhura kandi warabikoze uramuruhura. Natwe ngwino uturuhure, tukiri mu isi turagukeneye, twifuza kuzana nawe mu bwami, turifuza kukubona, turifuza kugendana nawe. Mana urakoze urakarama, turagushimiye kuko uri kumwe natwe. Ruhura umuntu wese kandi umuhire, kandi umwiyereke ku manywa na nijoro. Urakoze urakarama, mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa, amen.